rwose yaho mwari utaza no kumuhobera mwajya guhoza imisaya marine amadarubindi akakuba muhobere rwose fagitire nayihe hanyuma umuntu unezerewe udafite ishyari yahuje ibiganza tugashimira ntabwo wigeze untera agahinda mama amarira n'ay'ibyishimo amarira n'ay'umunezero nanjye ikinejeje nuko ntagukojeje isoni mama ni wowe nari mfite kandi nanezerewe kuba unshyingiye mama bagukomera amashyi abantu badafite ishyari mama mama ndagukunda wazibye icyuho ntabwo wigeze utuma niga mama na masters ndayifite kubera wowe mu cyumweru gitaha ndabona tugitura mama kandi byose ni ukubera wowe icyo mama ashaka kukongorera ari kumubwira ibintu ari bwibandeho kuri uyu mugoroba muri iri joro ari kumwe na Dani ari kumubwira uko ari bubigenze ngo ibi byibandeho umukobwa we ibi ni ubyibandeho uzarwubaka rukomere icyo cyatumye nsazana na so ziravuga ubigenza gutya na gutya Kristo Yesu akuzwe iteka ryose Kristo Yesu akuzwe iteka ryose murakaza neza mugira amahoro nura nta wahuye ariko mubanze mutumara amatsiko mutubwire muramusaba ari uwandi mumusabira ndi kuko abasore b'iki gihe ni benshi mutaba muri kudupfunyikira amazi cyangwa murimo murisabije ariko karo wamwumvise namwumvise ubundi yisabye ko nabasubiza mu mpaye uburenganzira ya siporo yatumye hari ibintu byinshi dusimbuka none nyirasenge arabinyibukije arakubaza ngo waje uturuka mu uyu muryango waje gusaba nawe uturutse karo uri ko tuziranye tuba twarahuriye mu itorero tubasha tugira gute ukaba waje umbwira ngo watumwe kandi ugira benshi bagutuma twe twaje duturuka mu muryango wa Marara tukaba abasinga ariko umuhungu dusabira yitwa Nigena Daniel ariko nkiri kurira mu mukecuru batubwiye kandi ryiza kera uriyo mpamvu nyirasenge umuntu burya ari umuntu ukomeye kera ngo abagabo babiri bigize kujya ibwami guhakwa noneho umaze gusaba uruhushya agiwe mugenzi we aramubwira ati kana ati nugera mu rugo uzandebere abashumba ndebere nk'uko zimeze ndetse uzandebere n'urugo nuko aza gusubira abikora nk'uko yabimubwiye bagarutse bavuye gufata igihe bageze kuri uwa musozi hasanga abadamu babiri baratwite kandi harajemo niyo mpamvu rero abakuru bavuga ati iyo ugiye kubaza nyirasenge aravuga ati muramenye mutazashyingira abana hari igihe basanga bafite imwe niyo mpamvu rero natwe tumubwiye ko twaje duturuka mu basinga ubwo ngira ngo ikibazo yambaje ni uko nagisubiza hari ikindi yakubajije ngo umuhungu wawe mwazanye no kuri kirazira sinaza gusabira Imana ngo tuzane ntabwo natugusabira Imana ngo tuzane ariko mubaye ko mwamwifuza namutuma ariko ntabwo naza gusaba ngo nzane nawe murakoze nanjye reka ntere mu kirenge cyawe ijambo ngiye kuvuga kuko riraremereye
nanjye ndivuge mpagaze. Karoli rero n'umuryango wa Marara uhagarariye muri aka kanya, nyuma yo kuganira n'umuryango mugari wa Bisengimana François, kumva umuryango wa Marara dusanzwe tuzi nta nzitizi zihari zo kuba twabemerera umugeni. Umuryango usabye ko nahaguruka navuga nshikamye ko tukwemereye umugeni. ngira ngo izo ni inkuru n'amashyi ko twishimiye umugeni mutwemereye. Nari gikomeza ngira ngo hari ibyishimo bitumye uca mu ijambo, ariko nari gikomeza. Tukwemereye umugeni, ubundi baravuga ngo tukwemereye inkwano, ariko n'umugeni w'ubuntu abaho. Ubwo rero Nohera umubyeyi niwe mubyeyi. Dore nawe watangiye kundaga uburimi, ntangiye kuvuga uburimi nkawe n'ubuse. Nuko turamukwemereye, ariko ntabwo tukwemereye inkwano, uretse ko n'ubu bivuga neza twamukorera n'ubu ko mudashimiye icyo batugiriye. Ariko bivuze neza nibyo koko, cyangwa n'urukundo. Ariko turavuze uti niyo mutagira inkwano twamubaha. Ariko rero iwacu nta bana muri bahaba. Mwarakoze. Karame, reka gushimira ko mwatwemerera umugeni mutaduhoboje. Ahubwo iteka y'abantu baganira neza tuba dukwiye kubashima no kubashimira. Aho umuco utaraca injishi, ababyeyi iyo baganira ubyumvira mu buryohe bw'inshoberamahanga bakoresha. Iyo mitego bategana iyo buri wese ayitegura neza gihanga, babyita guterana ubusa. Turi kugarura umuco kugira ngo utazaca injishi. Turabashimira abo babyeyi ku biganiro byiza baganira. Twongere tubashimire rwose, tubashimire. Hanyuma aba basore beza basa bose isura isuku, basa na se w'ababyaye, bambaye neza nk'umuco w'Abanyarwanda. Ni munyure, nta gahugu kabaho igihugu umuco ikindi wacyo. Niko kugarura umuco wacu nk'Abanyarwanda. Ibi biri mu bukungu turusha amahanga. Abaturuka hirya no hino bazabivoma nk'umuco, bawutoza abandi. Aha niho unagurirwa kuko ari naho ucurirwa. Karoli, ndakumva gakwere. nimba ari amaso y'abasaza cyangwa ni koperative waje gusabira, nabuze mbondagira. Ndagira ngo ufashe uriya bose nabahereje ibiganza, ariko ndareba nsanga ni koperative. Ndagira ngo mubimfashemo nshira amakenga. Ndabona yaganiraga na mubyara we Menagitero, ariko reka nsabe Daniel atere intambwe ebyiri azi imbere yawe umuramutse. Daniel, dukore gutyo. Impundu zivuze urwunge, amakondera atsikimbe. Twakirane yombi ubukwe iwacu. Mu muco w'Abanyarwanda, impundu iyo zivuzwa tuvuga ko u Rwanda tsinze, bagahorana impundu mu Rwanda. Uraho neza Daniel? Gira umugore. Ndagushimira. Urakoze cyane. Byari byancanze muri rwa rurimi rw'abo ubu ngubu,
nabonaga bose nkabona ari ba Daniel ariko werekeje shiza amakenga nanamukanda kanze imbavu numva Daniel sinzi ibyo mwamukoze mu mbavu ze. Daniel, imbavu zawe zose ziruzuye? hari umwe yakuyemo umugore we, turaza kubisobanukirwa. Hanyuma rero Daniel ndagira ngo bari muri protocole imenagitero ndakumva bari mbatsura mariza ntago wabifashamo ukamuzamura mu ntera haya indi turimo kuzamuramo abanyeshuri bacu. ndabyemeye murakoze kandi bikorwe neza, gira impagarike n'ubugingo. Hanyuma hari ibintu abaye munsi bagenzi banjye bakora, ugataka umusore ukamuvuga uko ari nuko atari, uyu simvuga byinshi, gira amaso yerekwa bike ibindi akirebera. Uyu musore wagira icyo amugaya yaba nta maso arebesha, n'ibitekerezo byawe byakwereka ko Dani ari mwiza. Ibitekerezo bwabyo nta muntu n'umwe nigeze numva mu mateka y'u Rwanda n'aya Bibiliya, aya Quran, Bibiliya ntagatifu witwa Daniel ubikigware. Muzasome Bibiliya, muzasome Bibiliya muzumva wajugunywe mu rwobo rw'intare, yageramo akazicamo ari nzima ntagire icyaro. Uyu mugabo uko mumubona ntiyanyura mu rwobo rw'intare, ntiyarucamo. None se mwabonye umugabo wirabura gutya uba intati mu ntabati? Mwarabibonye? Natera intambwe murebe, tera intambwe barebe aho cukiriza. None se uretse mutagira ngo nayimena gitero, umugabo utera intambwe atya iwe hazagera inzara, hazayegera? Ntibishoboka. Aya masoso se murabona arayo mpimbye nonaha? Uru ruhanga rwiza rw'uruhehemure ndukoze ubu cyangwa yararusanga? Ubu burebure se ntayingayinga musinga ntimwanyomoza? Mubwizo amano y'abasore badafite gahunda I Kigali abameze nka tangawizi, egera hino rero aragororotsa cyane, wagira ngo niwe watabariye u Rwanda rugira ubwigenge. Ubu se mvuze ko ari inkotanyi naba nteyibuyeho najisha igisabo? Ubu se mwisime na gitero naba mbeshya? Iyo atabaye ntamenye intaho, keretse iyo acyuye intego yatumye ashyiguka, keretse iyo acyuye inganje. Utamukomera amashyi ni umunyeshyari. Aba basore yatoranije murabona hari ufite ikinego, hari umwawe se? Uretse ko wenda manegeka barimo y'ubusiri batera ari yahora barya n'umusongo rusonga abasore iteka bawumaranye igihe, ariko ubundi urabona ko barimo si byose. Batatu hariya abandi hariya, mugende mwubitse imitwe muvuge ngo uko bigenje kwa Daniel natwe twibuke, mujye mumenya gusaba nyagasana ari batatu hariya abandi hariya. Kandi ntimuca kabogi umutwara ataraca kabogi, abandi hariya. Mwamubonye Rasta wo muri filime se? Nawe arahari, ariko nawe aracyafite amanegeka y'ubusiri batera. Imana yamukuremo mu izina rya nyagasana. Tambuka nishama nisheja mutware guhindurira ibyimbo data arabinsabye. Tambuka nishama nisheja Daniel. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yigeze kuvuga ijambo rikomeye, aravuga ngo mpora nifuza ko u Rwanda ruhora kuri table d'honneur. Kujya kuri table d'honneur nta kigwari kihajya, hajya umuntu wabaye umwesa mihigo gusa. Shaka vuge hamfura ya mwiza naha rwose. Agarara Daniel yegera hino. Hanyuma reka nsaba ababyeyi baraha n'abantu bose bashyingiye bashimire uyu mushingira ko yabaye hafi Dani akamurinda kunyura mu cyaha hafi ngahingukire dobandi. Dukomera amashyi menshi cyane gushyingira. Chakabuki. Hanyuma rero ndagira ngo nsabe mu butware mu bugiri wahawe n'uyu muryango mugari w'imfura. Iyo nshyimbo ufite mu ntoki nikimaze, reba uburyo bwawe uyirambure ubabwira uti mucakaboki. Heri buryo ubabwira uti mucakaboki cyane.
ibumoso naho wabwira uti umusongo wo rusonga abasore iteka nyagasani Yezu awubakiza igitaraganya rambura rwose hanyuma rero usigaye uhagaze nk'umutware. Reka nkubwize ukuri, uretse ko amateka n'umuco by'abanyarwanda byemera gushyingira umukobwa umwe, ariko ubundi twakaguhaye nka bane, urabikwiye, urabibereye. Ubwo bwa mbere mbonye umusore nkawe ufite twa zero faute n'agasatsi keza ka naturel yabagaho kera ko bwaba rwabugira nshaka bugira imfura ukwiye gushimwa no gushimwa. Hanyuma ayo mashyi ni amasabano, muko amatari amasabano dushimwe. Nsabye mbikuye ku ndiba y'umutima umuryango wakiriye umukwe guhagurukana yombi tugakoma amashyi twakira umukwe wacu. Nagashya dukoze reka tugakore n'ubundi umuco urakura. Amashyi menshi cyane twakira umukwe. Izi kintu kintejeje ni izo mpundu. Iyi mpundu zavugaga mu Rwanda byagaragazaga gutabara no gutabarukana intsinzi. Nta hantu na hamwe mu Rwanda higeze havuzwe impundu nta kintu gikomeye cyahabaye cy'amahoro. Wakirijwe impundu, tuguhaye impundu. Uri umukwe nkuru mutende, uri umukwe mwana data. Tube tuyishyize hasi mu gihe turindiriye ko Noel aza, tube dusoma. Ibyo nabyo bibaye itegeko. Nabyo biba itegeko. Ariko se abantu mwese mufite inzoga, data asabye ko abantu banywa inzoga. Ufite inzoga nayinywe gusa. Si byose tumwerere imwe twese, reka dusome. Soma rwose. Hanyuma aho urajya ubona inzoga zigize ujye ugira gutya, bari hafi abahungu n'abakobwa beza babitojwe. Reka amashime ariko cyane mbigombe amashyi dushimira aba babyeyi ku kiganiro cyiza baganira. Ibi bibe urwibutso abakiri bato bajya babitora nk'umuco kandi bibabere byiza. Mu gihe nyampinga atambuka hariya aza, reka tumwakiriza amashyi menshi cyane. Ndabona ba nyina wabo n'abakobwa babyiruka, amashyi menshi cyane rwose tumwakire. Kubeshya ni umuco. Kubeshya si umuco se. Mujya mugira itariki ngo 10 na zingahe ni nenye hano wakangaye ni ya mbere z'ukwa kane ni umunsi wo kubeshya. Kera ngo abera bagere mu Rwanda basanga abanyarwanda dufite umuco mwiza wo gusangira no guhuriza hamwe intango. Baraza badusanga iwacu muri Nyaruguru niho mvuka, basanga twateretse ibibindi, bamwe babyita ibibindi, abandi babyita urubindi, abandi babyita intango, biterwa nuko byumva nuko waramutse naho zikugeza uryohera. Ndabeshya gafara, biterwa nuko ndabeshya digidi, biterwa nuko byaje. Ubwo ni digidi nyine nanjye ubwo niryo rije ntangara. Nuko ngo bariho basangira rero, umwe muri bo yari yambaye amarinete ngo yuname arakurura, ngo akurura aryoherwe rero n'uwo musururu, amarinete aramucika agwamo indani. Ariko ntiyamenya ko yaguyemo kubera uburyohe bwaryo. Ngo bamwe rero baryoherwe amarinete agwamo. Umwe mu bo barimo basangira ndabeshya pasite abaramubajije ati wowe sori nete, ndabeshya se buriko ati wowe sori nete, mugenzi we ati darubindi. Aramubaje mu rurimi rw'iwabo, aramaze ati wowe sori nete, ati darubindi. Ubwo umunyarwanda wari uraha abanyarwanda tuzi kuboroka kubi. Kuva uwo munsi naho izina amadarubindi byaturutse. Wajya ubona umuntu yambaye amarinete, baturiya muntu yambaye amadarubindi, byaturutse mu rubindi. Abantu mwese mwambaye ibintu byaturutse mu rubindi mugire mujya turebe. Nanjye nambaye ibintu byaturutse mu rubindi. Ibyo bigaragaza ko abanyarwanda tuzi gusangira, tuzi kwizihirwa.
ibyo ni bimwe mu bice bigize umuco w'Abanyarwanda. Ubwo rero wajya ubona umuntu yambaye amadarubindi ariko abandi bakurikiyeho babyigiye imitwe bashyiraho utugozi kugira ngo najya yunama akagwa ajya afata hano. Kugira ngo bibona se turiya tugozi nta kindi tumara no kugira ngo n'aba yunamye mu rubindi asigare hano. Uzagashyire muri seburikoko nzagakinemo. Hanyuma mubyeyi yakwerere inkundire nsaba umwuzukuru w'uruzungu kugira ngo nawe akore inshingano zamuzanye, ngiye kureba ko Nyampinga yashoje uturimo tw'abari asigara bamara irungu. Niko aba bantu ntibicwa n'irungu. Ndakuzura imfura kandi nkurikije uko ibyuma byawe bivuga ngo uhaye inka, ntega amatwi. Ariko ntuzihutire kuza gukura ubwatsi, sibyo? Uzabigenze gake gake, sibyo? Ariko imena gitero ndakunda wasubwiye ngo nasige ashyizemo imena gitero guhaye inka nawe dawe. Ariko nawe gukura ubwatsi ubitware gake. Zamura rwose imena gitero n'imfura. Amashimeshe
arabaruta sine igitego inaci tarushisiga uw'inseko nziza y'umuseko yazanye abaruta. Hindukira rwose urambura ikiganza binyuze mu buryo uvuga abantu bafata amashusho bagerageze ku buryo bahagarara badakingiriza ababyeyi. Ndagira ngo nanone wongere nabo bamwe umwanya wawe bafata inkuru nawe twagize umugisha tugira abashyitsi. Ndagira ngo nanone wongere ubansohorize nawe ndasobanurira ariko sohoriza abo bantu bicaye muri iki cyerekezo. Murakoze cyane. Akazi uri musaza kaganije neza. Karo. Karame gakweli. Ntabwo nowera yakukagamisa. Yarari mu ikoranabuhanga arimo ahanga udushya. Ibyo yatinze. Ubwo rero kuba yatinze kuza kukuramutsa yarari batunganye, yarari baduhangira udushya. Nje. Rero. Twageze umugisha yambo wacu dusurwa n'umuryango mwiza uhagarariwe n'umusaza Karoli. Twaganiriye byinshi ariko mbere yo kugira ngo bikugezeho hari ikibazo kimwe ngira ngo nkubaze. Umusore witwa Daniel uramuzi? Uramukunda? Kino we byari kuba Guhagarara. Nobera rero twageze umuryango mwiza wadusuye bahagarariwe n'umusaza Karoli baza kudusaba umugeni. Ubwo ntangira aho ngaho gukora ibindi byabanjirije ibyo, ariko uyu munsi baje kudusaba umugeni. Tubabwira ko dufite abakobwa benshi, tubabaza ibibazo byinshi birimo iby'amatsiko kugira ngo batumare impungenge z'umugeni basaba. Tuza gusanga basaba wowe Nowera. Inzoga bazinyoye, amagambo meza twaganiriyeho turahuza, ubu twabaye umuryango umwe. Ubwo rero umuryango wa François wafashe icyemezo cyo gutanga, ariko tutaguha ababisha, ahubwo kugira ngo ujye kutwubakira amaboko, ujye kwagura amaboko muri uriya muryango. Karobye ijuru. Twamubajije Karoli umusore asabira tubwira kuri Daniel. Nawe uje uburyo bwa mutima ubona inshuti yanjye. Ubwo rero ndagira ngo ku mugaragaro mureke agusuhuze Karoli, ndetse no muri protokole aze kumfasha akugeze ku muri uwo musore w'inshuti yawe. Urabinkundira? Yego, ngabotera intambwe agusuhuze. Reka maze gushimira. Urakoze cyane. Mwana kizakozwe. Reka maze barende n'abana bareba nabi. Ubundi rero amaze abwira aba iwanyu n'umurongo w'abashiki banyu twaramukunze, niyo haza n'undi we mwamuha, ariko njye nabanje niyo mpamvu bahebye abana banjye tukamuramutsa twongera. Abanyamuryango ba Marara mwavuye muri telefone mukatureba. Egera imbere. Abantu rero hariya harimo banyogosenge, harimo banyoko wanyu,
hari babyara bawe uvuye iwanyu uje iwanyu simvuga menshi komeza utere intambwe ubwo rubanguza nkwaya rwankubita umusore w'igikundiro umusore urusha abandi umusore no kwesa imihigo yatirwa abahizi mw'ikotaniro ry'abahizi akaba rutarimbana umugayo umugambi akawutahana akabicyogera umuntu Daniel rero ibyo bantumye aho umuryango wantumye narabikoze hanyuma rero dore umuntu upfa ku giti murakoze abaye nk'ayabyaye muki duhuze ibiganza dushimire aba babyeyi ku biganiro byiza bagiranye rwose ingora abahizi kugira ngo nsabe umuranga kube hafi gukoresha yonyine ntabwo nafite akazi gusa reka nsabe baramu bawe bakwegere umwegerane ibyishimo ariko ntimunejejwe no gushyingira baramuramutsa nawe arabaramutsa ati ndizihiwe kandi ndanezerewe umugore wawe ukunda kandi uhoza kundi batima bashyingira baduha umwanya bampe nka metero imwe cyangwa zingahe ubundi muhagarare hagati neza rwose nubona amadarubindi akubangamira mu kumuhobera uyakureho nubona ntacyo bitwaye umuyambaye byose ntacyo bitwaye ariko nubona bikubangamira uyakureho nubona ntacyo umuhobere fagitire ndayishyura umuhobere wakoye akora iyo ashaka rwose yaho mwari utaza no kumuhobera mwajya guhoza imisaya marine amadarubindi akakuba muhobere rwose fagitire ndayishyura hanyuma umuntu unezerewe udafite ishyari yahuje ibiganza tugashimira Uncle Shimano, Uncle Churi, Noera, ongera umuhobera Uncle She, ongera umuhobera Uncle She kukire, Uncle Shimano, ongera umuhobere rwose, Uncle Shimano, yanjye hobera umuntu mwegeranye umubwira ngo guhobeye mu izina rya Noera na Dani, ariko niba atari umugore wawe cyangwa atari fiance umuhobera uziga, hanyuma Dani hari impano yateguye asaba nyampinga usana kiberi nkijya kurenga umwari umwenyura ntamware umwari w'amashyoni shikana foshete akoshe mwana yawe umukobwa mwiza rwose ashakamo urusumba zose atubwo gukunda urusumba byose nzahora gukunda iteka kandi nzagukunda abanzi baganye abikora anamuhobera amubwira ngo ndagukunda kandi nzahora gukunda iteka rwose hanyuma amuzanira n'ururabo nk'ikimenyetso gikomeye kivuga ko Noella akunda ibyiza atutatse ibyiza nzahora gutaka ibyiza ngure mwiza uzahora uri uw'agaciro imbere yanjye uzahora uri uwo nahisemo ntawe uzagusimbura abaraha bahuza ibiganza bakoma amashyi bizihiwe ibyo bigaragaza umukenyero kata hanyuma abantu bafotora bamfashe bampa umwanya rwose abantu ntabwo bari gukurikira ibirori ababyeyi ntibakurikira ibirori muhagarare muri position ituma abantu babona ibirori nibitagenda gutyo ndabahagarika mbabuze gufotora nka MC ndabisabye muhagarare hagati aho aba babyeyi baherekeje umugeni bari kugira ngo n'abantu batashye ibirori uyu mugabo wambaye umupira w'umweru ahantu ahagaze namwe byibura muhagarare aho ngaho sibyo abandi murimo muraba rwose abantu ntabwo bari gukurikira ibirori mwabakingirije biragoye Imana ibaha umugisha izere ko nta kibazo ngirana namwe ahubwo bitume dukundana kurusha kuko mbabwije ukuri kuryana abantu bakunda ukuryarya ariko nkunda ukuryana hanyuma urwo rurabo rwiza urushyikiriza umushyingira Dani afite impano yaguteguriye umwari wayimutwaje namube hafi ayimushyikirize ayimushye bana mwe mufite amatelefone sha muhagarara ahantu mudakingiriza abantu ni byiza urakoze bane baho umugisha agira umuntu ukingirizwa rwose ubu wari ubukwe bw'ababyeyi n'abana iyo batabibona ntibiba bisa neza murakoze
Dani aterura impano ati mugore mwiza usumbya abandi ubwiza, niyo mpamvu mu mahanga yose ari wowe nahisemo. Nkunda amaso yawe, iyo ndeba, iyo useka, osete zawe zingwa neza. Ndi umwenyura ankoshyemana. Hanyuma banezerewe duhuze ibiganza tumukomera. Aturi umugore mwiza, nzahora gukunda iteka, nzagukunda kandi nzagukundwa kaza. Hanyuma Noella nawe asaba umwari wamutwaje impano yo guha umugabo akunda kumuba hafi, akayimushyikiriza kugira ngo amushime kandi amushimize iyo mpano. Uyu mwari utambutse uzanye impano Noella yateguye niwe wabaye umwari wa mbere mu bari baseka neza muri East Africa. Iyo aseka uhita ubibona, nagenda aseka murebe mutagira ngo ndabeye. Seka ma ankashye, aseka neza cyane. Noella arahindukira aramubwira ngo uri umugabo w'ikirenga, uri umusore udasobanya ingendo utanyuranye imvugo, nzahora ngukunda iteka. Ntabwo sheri yawe ari ya sheri na shushu bishirira mu mashuka, ibyo uvuga ni ihame. Uri umugabo ukwiye kwesa imihigo, ukwiye kubimena gitero. Tumukomera amashyi menshi cyane uko amushima kandi amushima. Mu nkundire ndarike ababyeyi bibarutse uyu mwari baze babe hafi rudasumbwa abashime kandi abashimire. Ababyeyi ba Noella mutambuke. Mama tambuka wakanduzane yego ubona. Hanyuma aya mashyi sinakabaye nyasaba, byakabaye byikora, kuko umubyeyi ushingira abakwiye gushimwa no gushimirwa, aba yarahabaye kandi yarakoze akazi gakomeye ko kwesa imihigo. Nimutambuka ni shema ni sheje, mukwiye gushimwa no gushimirwa. Aba ni ababyeyi babaye hafi nyampinga, iyo bareba magambo ashima ntahumuza, abura habihera, abura habiva, ntiyabiva imvo n'imvano. Iyo mpano ubu yishyize ku ruhande nyampi iraza nyuma, iri ku nkoko bakagira imana yishyire ku hari indi yateguwe. Mube hafi ashimire nyirabukwe, mubaye hafi amurerera umukobwa waje kuvamo mutima w'urugo. Mama musanganire, umukwe wawe arashaka kugushima no kugushimira. Impundu zivuzwe urwunge amakondera tsikiye, uragahoza ingobyi mugongo, uragahora uryama. Ntugapfushe, ntugapfe, ntugakene, ntugasaze. Warereye u Rwanda, uyu munsi urashyingiye. Umuntu wese wizihiwe, ababyeyi tuvuze impundu, abagabo duhuze ibiganza dushimire uyu munsi. Baragushimira ko wamubyariye umukobwa usumbya abandi ubwari, imfura cyane. Indangagaciro wamutoje nizagenderaho, wamubaye hafi, ntiyigeze ari cyomanzi. Ubwo bupfura n'urukundo wamutoje Imana izabiguhembere. Ndagira ngo nsabe mu izina rya sebukwe imfura Fidel, tambuka rwose. Arashaka kugushima no kugushimira ko nta cyuho kigeze kigaragara. Mu izina rya sebukwe ubyumve ko umuryango utashyemo ibyishimo, utashyemo umunezero. Impano yagennye yo gushima sebukwe niba iri hafi bayimushyiriza, bayimuhaye. Ngo aragushimye kandi aragushimira kuri imfura cyane. Uzahorana ubugiri n'ubugingo, uzahora wese imihigo, uzahora urindatirwa abahizi. Abantu bari aha tumukomera amashyi menshi cyane, tumushime kandi tumushime. Urakagira Imana. Hanyuma ndagira ngo nsabe muhagarare. Reka nsabe ufite ya mpano yo guha sebukwe inkoni, uri hafi, waje atwaje impano rudasumbwa atambuka.
shakabugi mama mbaye shakanzu nkubirikiza wowe wambereye umukami ukankamira idateka rugori gahuri leta yo mwise mutangana unganzo ni y'abamwezi ndi za kuvugira imivugo wemvano yo kubaho uragahorigorora bajyaga bambwira ngo niyo naririmbira imineke nta n'igishishwa bampa none niko bigenze bumbuza umuntu no mumfasha muri rimba koko kugira ngo nsabe ufite impano yageneye mama mube hafi mama wabyaye ntakwiturikiye uri umubyeyi w'urukundo nsanga umubyeyi anyihoreze mama wabyaye ntakwiturikiye uri umubyeyi ati mama ntabwo nabona uko kuvuga sinabona nuko gushima wambaye hafi kandi ntacyo ngushinja ntakibonaga ntabwo wigeze untera agahinda mama amarira n'ay'ibyishimo amarira n'ay'umunezero nanjye ikinejeje ni uko ntagukujeje isoni mama ni wowe nari mfite kandi nanezerewe kuba unshyingiye mama bagukomera amashyi abantu badafite ishyari mama ndagukunda wazibye icyuho ntabwo wigeze utuma niga mama na masters ndayifite kubera wowe mu cyumweru gitaha ndabona tugitura mama kandi byose ni ukubera wowe mama ndagushima kandi ndagushimira umugore wese wazanye n'umugabo we namurire mu biganza kugira ngo twishime mushyikirize iyo mpano wamugeneye mama ndagukunda ntabwo iyi mpano ariyo yonyine nguhaye basi impano nguhaye nuko ngiye kuba umugore mwiza kandi nzakubyarira abuzukuru mama abana nzabyara bazaba abana bafite umuco n'urukundo abanezerewe duhuza ibiganza dushimire jyewe imena gitero Moses kuva nabaho nibwo bwa mbere nezerewe kandi nibwo bwa mbere nishimye iyo mpano yanditseho ngo warakoze mama umukobwa wawe yateguye impano y'ikirenga yo kugushima kuri uyu munsi umushyingiye ngo ahora yibuka ukuntu wamubaye hafi ntacyo yigeze akuburana ntacyo yabuze baragusezeranya ko azakubera umukobwa mwiza azaba intwari zirukuneshwa azunga imiryango inshuro 1000 kandi azahora ari indashyikirwa wamushyingiye nowe na mama yambwiye ngo hari icyo ashaka kukongorera hafi y'ugutwi kwe mube hafi agira icyo akongorera mama mwongorere ka kantu bashaka kumwongorera hari icyo mama ashaka kukongorera ari kumubwira ibintu ari bwibandeho kuri uyu mugoroba muri iri joro ari kumwe na Dani ari kumubwira uko ari bubigenze ngo ibi byibandeho umukobwa we ibi ni ubyibandeho uzarwubaka rukomere icyo cyatumye nsazana na so s'il-vous-plaît ubigenze gutya na gutya ibimwongorera byose na rya banga atababwiye arimenye nonaha amubwiye uko abigenza
amashyi menshi cyane arakaze cyane niwe mwiza nyina w'umuntu ikazamura niwe mwiza nyina w'umuntu nshukiriza gatoya iyo ntebe muyigize ku ruhande mama hagarare hagarara hagati y'abana bawe protocole iyo ntebe muyikureho mujye mukora nk'intore kandi byihuta mufatane mumwegere mufate iyo foto mama w'umuntu niwe wenyine utakugambanira niwe muntu wenyine wifuza iterambere ryawe niyo nshuti magara yonyine itakujya kure nubwo waba uri mu mafuti mama w'umuntu muzabikurikirana even na papa bavuga umubyeyi nyirizina abakomeye umukomera amashyi menshi cyane hanyuma mama turagushimira ko wabyaye umukobwa mwiza nka Noella ukamuha uburere uyu munsi ukaba umushyingiye tambuka ababyeyi nkawe bavuze impundu zivuzwe urwunge bakonderetse cyane barahora ni byiza hanyuma nagira ngo nsabe wa mukobwa mwiza waje atwaje izimano Noella akira umugabo wawe muri barabimbwiye ngo hari uburyo ushaka kuzamwakira mwakire rwose arahindukira aramwakira aramubwira ngo umugabo mwiza umugabo nkunda nzahora ngukunda kandi nzagukunda iteka banezerewe duhuze ibiganza tubakomera amashyi menshi cyane wow uzi ubwenge Noella uzimuka rwose umugabo ugomba kumuhata ntubibona se ashobore kubaka urugo Dani ibiganza byakiriye biherekezwa no gushimira ati mutemba shyushyu umutereka amata mususurutsa ruhimbi nzagukunda ngo kundwakaze nzaguha urukundo ukwiye gukundwa agahora ukundwa ibiganza bihuzwe tubashimire rwose wow hanyuma reka tuzamuke tugane mu byimbo duca akabogi abatahira b'iwacu bankundire batubwire amazina y'izo nyampinga ya Kongo abatahira mushiki wanjye wisabaneza kandi shenge ushatse heza niyo mubyeyi uko w'inka nziza tangere nawe uko inka nziza ababyeyi bose ni impungu z'impundu kandi ahashatse ntizivuga urwunge bagabo namwe nimwivuga imyato rugamba nanjye ndamuririmba niyo mubyeyi ashatse neza mama we hakowe nziza se babyeyi niba utaje gukora imiti imigamba zambishije imituku urugamba rwamenya rwitirirwa n'ishegehebanye mu gitebe kigaragureza amazi azamukuranyira hene urwanda n'umanyi ifoto ubwo dore ko ni umusore w'ibigango ngirirwa gasintindagira imbaraga simbashwa ndi nkuba mu kirere ntabigabo y'ikirenga ndi igituza cy'umuniro ndi imbogo y'umubyimba ndi inzovu y'imirinda aho mvukamye hacika ibyombo mpagurutse muri izi pano urugangazi rw'umutwe munini imbere gusa umugabo rwakirere ingabo batenyera amaboko nk'abanyamusoro ko bati nasho munyagisaka manisonga y'umutima gusa amasanyitira urugamba rwa gitima naho batinyanje Imana igakinga n'igihe mwene itorero wa rubimbura cyane mu bigwari iwacu n'ibwangamwana n'igihe utaje ko imitima rwangira imbere ngo ndi ntwari ngo ni wotanya hagati urugamba rw'inkora amaso ndi rukaragamento rwa torero ndi utindukana kwitotaga nakurinda ku rugamba nsinzwe mansiza na utabara mu ngabo z'imbere ninjye mutahira waje zirongoye rwose izi wacu zigira uko zitambuka mu nkundire mbabwire amazina y'izo naje ndongoye tunaziririmbe n'amahamba yazo
murama impundi ndatwigire kuri rya riba rya nyabikere twisangira abaciricira abahire